it's necessary good. Muzagira urugo ruhire, mubyare hungu na kobwa, turabibifurije. Muzagira urugo ruhire, mubyare hungu na kobwa, turabibifurije. Koko witwa neza witwa mvuye kure hamose wagenze henshi waturutse kure uko washaka gukunda ukagenda igihugu cyose no mu mahanga ukajyayo ubwo watemberaga ubwo wagwaga uri mu kazi wigendera witegereza uwo musabana ukagenda ubaririza ureba n'imico yabo ariko waje guhura n'umwana mwiza w'umukobwa umukobwa mwiza uwera rise umukobwa mwiza uwera rise uzagira urugo ruhire ubyare hungu na koga turabibifurije uzagira urugo ruhire ubyare hungu na koga turabibifurije urugo n'amatungo ubihabwa n'ababyeyi Umugore mwiza umuhabwa n'Imana Vuye kula mose ubonye umugore mwiza Nawe yarise ubonye umugabo mwiza Turabinginze musabane neza Musasangire kandi mutacurana Ababyeyi banyu byabashimishije Muteye intambwe nziza Mvuye kure Amosi uru n'urubavu rwawe uyu ni Imana yakugeneye si byiza kwakomeza kwa wenyine Muzagira urugo ruhire ubyare hungu na koga turabibifurije Mbega ibirori byiza mvuye kure Amosi cyangwa kure y'umukunzi wawe wongere umwongore umubwire ko umukunda yo muraberewe cyane muraberanye Mugira urugo rw'umugisha turarubifurije Mugira urugo rw'umugisha turarubifurije Mugira urugo rw'umugisha turarubifurije Mubyare uheke mubyare hungu na koga Mubyare uheke mubyare hungu na koga Mugira urugo rw'umugisha turarubifurije
ariko ubwo twageza twagira ngo twambaze rugira tumushimire ko yabarinze turagushimye mana yacu tugushimiye ko wabanye natwe waturinze mu gitaramo tumazemo iminsi twitegura icyo kuzakubona none tubonye abashyitsi bagiye kudufasha gutarama muri iki gitaramo ubane natwe tugutumiye muri uyu munsi mukuru wawugezemo tuwutegura ariko ubwo warinze abashyitsi nabo bakawuba wugezemo nuhabwa icyubahiro urakoze mu izina rya Yesu Kristo amen murakoze mwicare mugubwe neza nejejwe no kubabona hano mu muryango mugari wacu wateranye ariko nkuko bakuguriye irembo kugira ngo wicare aho baganirira ni byiza ko wakwegera ino kugira ngo ubashe kukwakira nze nkwegere nubwo twari duherukanye haciye igihe kandi impamvu urayizi rero ntambwe nze ngusanga impamvu yo twari tuyihuje aho cyane Filipo neza Silvestre uraho murakoma nashimye Imana ugize gushima murakoze cyane ugereranije n'iminsi itambutse neza murakoze cyane ntabwo rero twakiriza abantu amagambo gusa nagira ngo hano wakire uraza kumbwira kugira ngo usanzwe ubizi ko tugira imizinga ariko itari imyiba imizinga irahari kandi itandukanye nk'uko hano mwisanga murakoze cyane senze ngono bane na ushyigikiye kuko Imana bamwana kuri njye niba bamwana umukwe mu izina rya Yesu ndagutuma kugira ngo ukore kandi ukore nubwo aje kugenda aje kumwana kuri njye Imana amahoro akomeze kwiteho imibiri yacu iza kugira ngo Imana yagace kugira ngo umunsi wawe natwe turagutumiye mu izina rya Yesu amen mwikirize nuko yarakoze cyane ushobora kuba utazwi igihe kirekire urabona baratunganijwe rwose maze rero ndagira ngo dusangire uzimanire nakoze nabyo byaraje ntubyihanganire ibyo rega ni byaraje turabyakira mbaye bimeze gute ubuki buraryoshye komeza ujye mu byimbo byawe urakoze turaza kubwanyu twitatuye urakoze barakoze abasaza nagira ngo kwa Simugomwa Filipo aba ari njyenyine naje ndi kumwe n'umuryango wa Munyambibi we Larisi inshuti yanyu inshuti musanzwe muganira inshuti musanzwe musangira igitaramo nk'iki ngiki tukaba rero twaje duturutse i Karembo muri Rwamagana ariko byo kugira ngo nk'umuryango Karinda uhagarariwe na Kamanyi Silvestre nk'uko musanzwe mubizi kuko nta gitaramo kijya kiba mu muryango wanyu ngo mwe bagirwe gutumira inshuti yanyu umuryango wa Wiralisi amaze kubona rero ubutumire kuko mufite igitaramo kuri uyu munsi
nawe yaratwicaje nk'umuryango tegura uburyo tuzaza gutaramana namwe nk'umuryango rero ari buti Filipo tujya tugutuma ntudutenguhe kandi ubutumwa ukabugerezaho ku gihe reka uzagende uturangaje imbere ndetse n'abazimya Eugene abe ari hafi yawe kugira ngo tuzagende dufatanye na Sylvestre kugira ngo twizihize igitaramo tumaze kubitegura rero ntabwo twari kuzi bwo kuboko gusa tuje mu muryango wawe nagira ngo rero mbanze gahamanye mubyeyi inshuti twemerere tubanze tugushyikirize ubutumwa bw'umuryango wawe Rabisi twemerera tukimara kubona ubutumire bwanyu muri iki gitaramo natwe twatangiye gutunganya ubuki nagira ngo mugushyikirize ubuki bwatunganijwe igihe nukwirwa magana harya Rwamagana cyacu turushaho kukizihirwa ikigize cyanyu kandi wagitumiwe iyo umuntu yagitumiwemo burya tuba twabaye murakoze cyane ndabona ntacyo bitwaye murakoze ndabashimiye Rwamagana turakamwa turagika turagushimiye murakoze maze rero gahamanye utiki nagira ngo ubwo mwari mwateguye igitaramo n'umuryango wawe Rarisi turimo dutegura kuzaza kwizihiza igitaramo hari ubutumwa bampa nagira ngo rero ubwo igitaramo kiza kuba aho kigeze mbasabe nimuza kumbonera umwanya nanjye muze kumpa uwo mwanya kugira ngo tuze gukomeza kuganira naho genda wicare gatoya murakoze ibiganza dushimire Sylvestre ko baduhaye umwanya kugira ngo dukomeze dutaramane nawe kuba mumpaye uyu mwanya wo kugira ngo mu gitaramo mwarimo mwateguye nanjye mukanyemerera ko twataramana kandi nkagira icyo nkivugiramo se wa mukobwa ugiye kubibwira bose bwari ubwanjye ni ubw'umuryango urakoze yego ni ubw'umuryango kandi uhagarariye kuko ntari kuba kugira ngo bose niwakira n'umuryango uraba wakiriye nushima n'umuryango urashima ubu rero ni ubundi buryo bakubwiye ko dufite imizinga itandukanye bukaba ari ubuki hari iya kinyarwanda hari n'iya kizungu iyi ngiyi kizungu ntabwo ari iya kizungu nta nubwo ari n'iya kinyarwanda ubu ni ubuki bwo kwa Rarisi gerageza turebe ukuntu uriya Sylvestre ubu naba nageze iwawe nkaza gupfundura ibibindi cyangwa reka nzanye gukuriraho mwenima yaza gerageza umushyitsi nawe rero ibi bintu yapfukapfutse gutya ntabamenye ntabateguye igihe uko twategura mu rugendo rwo kuza icyo ukora koko birashoboka niyo mpamvu zacu ni gutya kuranga ubuhanga niyo mpamvu no kubikoraisaho umuhanga kandi nzi neza ko abahanga mu bafite kandi ariho bavuka se data nange umuhereze aransobanurira buriya abanze yisogongere
nabonye ngudasa na bumwe bwa mbere mfite inzuki zitandukanye inzuki zarahinduye cyangwa ahangaha hagiyemo na ya miti ya kizungu isigaye zigira nayo waramutsinze kizungu rwose ngaho nkwaho n'udatembagara Sylvestre na waranywa ngaho usagongera ubanza isogongere ko wayitinye ntabwo nayitinye ahubwo ko nari nyizaniye Sylvestre nagira ngo ayisogongere noneho nerekanye ivange n'iyawe uko biri ntawamenya ko awane dere twahuriye hanga maze rero irengetse bayenda kunyiga nuko njye ari niyo gusaba umugeni n'uyisogongera ntunguyese kumva koko nta icyo nyikugiraho ubwira ngo unyemere ugiye kugira icyo umugira abona baguhaye mikoro none urantunguye duhagaze njya kwicara hariya mwabashimiye aba basaza ejo mubwiye duhagaze hari igihugu kimwe cy'abaturanyi duturanye ngiye ujya gukemura ibibazo barahaguruka nurinyemerera hari n'abicara ariko niyo wakwicara nta kibazo noneho hano nakubwiye ko nta kigukanga iryo jambo mbwiye usa n'utatekerejeho neza rintunguye subiramo twumve buriya rero abaturanyi hase ko wavuze ngo hano mu muryango nta kibazo dusanga tuziranye kuki wavunika cyane igikorwa bashaka kugeraho baracyicarira kugira ngo babashe kugikemura twe rero mu muco wacu w'abanyarwanda ku ikibazo turagihagurukira ndetse ko atari ikibazo njyewe cyanzanye ariko ni ijambo rikomeye nshaka kubwira umuntu w'inshuti turarihagurukira unyemerere rero ndi vuge mpagurutse kuko mu kanya nkushyikiriza iyo nzoga nari mbaye nkuca amarenga ariko noneho muri uyu mwanya mumpaye munyemerere mubwire impamvu nari mbasabye ngo muyisogongere kandi koko mwayisogongeye imana yishimye babwira ko ari inzoga yo gusaba umugeni nibyo koko ngira ngo muri saa yabivuze ko mu minsi mike nabwo hagarariye umuryango wawe rarisi yari yadutumye nabwo muri mu gitaramo cyiza gusohoza tugirana ikiganiro cyiza turatarama naho muza kumpa umwanya bagezaho icyifuzo cy'umuryango wa WRC tubabwira ko mu muryango wacu dufite umusore kandi ugeze igihe koko cyo kubaka urugo kandi atubwira ko yashimye umukobwa wanyu twaje rero tuje kureba ko uwo mukobwa ahari mutwemerera ko ahari dusaba irembo ry'umugeni irembo irembo muraritwemerera irembo muraritwemerera ndetse niyo mpamvu twateye intambwe
tuje kubasaba umugeni Uwera Alice, tumusabira umuhungu wacu mvuye kure Amosi. Aba nabasabaga rero ko mubitwemereye kandi mfite icyizere kuko ubwo nateraga intambwe mutwugurira amarembo tuza tubasanga wandamukije, mbona ibyishimo, mbona urugwiro, mutwakiriza mu masengesho, mutwakiriza ubuki mwateguye igihe kirekire, numva mfite icyizere ko n'umugeni icyo twasaba muri uyu muryango ntabwo mwakitwima, kandi dusanzwe dutangana inka n'abageni. Murakoze rero impamvu ingana ururo nk'uko abivuze mu kanya nari mvuze ngo urantunguye, ariko maze gusesengura ijambo rikubiyemo ubutumwa bw'umuryango, natwe hano kuko ntago ari impaka kuko turaziranye turaherukanye urya munsi twara umuryango utari mugari utagutse kubera n'ibihe twari turimo ahanini byagwa mu rugo kandi twarayisangiye kimwe n'ahandi hose, ariko abanyamuryango mwongeyemo irindi jambo tutari dusanganywe yo kudusaba umugeni. Ntabwo rero wafata kuba warafashe irembo ry'umugeni twakubwiye ko igihe nikigera tuzatumira umuryango mugari kugira ngo tubibabwire. Hari abari badahari rero, hari bashobora kwibaza ibyo bintu twakoze bagasanga bidakwiye, ariko kuko ari umuco nanone dusangiye turaza kubaza ba nyirasenge ba nyina wabo abandi banyamuryango turi kumwe tutari kumwe icyo gihe bumve icyo kiganiro utugejejeho, hanyuma nibiza kugenda neza turagusubiza. Icyizere rero kugenda neza hari icyizere wahoze uvuga ngo urakidufitiye, nubwo utari ukifitiye buriya mu kanya turaza kubireba. Hano rero nk'uko mubyumvise Simugo muriya Filipo uriya muryango bazanye ku ijambo batubwiye, ntabwo ari ubwa mbere twumva iryo jambo mu matwi yacu, hari ahandi tujya tugera, ariko kuri twebwe muri uno muryango ni bwo bwa mbere twumvise ko ugiye kudusaba umugeni. Nagira ngo umusaza Evase adufashe kumenya Filipo Simugomwa yaje afite gahunda nzima, yafashe irembo twararimwemereye, rero avuze ijambo ryo gusaba umugeni umuryango we rwose ntabwo wasubiza inyuma, ntabwo twaye umugeni yatangira agasaba. Ngira ngo utangirire wigirire icyizere wari ukidufitiye. Murakoze cyane izina ry'umuryango mugari wa Karinda nk'uko mubyumvise. Buriya ndikuye mu magambo amwe kandi nahoze mbabwira ngo ntakibakanga. Murakoze cyane mugenere muramwemerewe. Murakoze ngo rero bashimire izina ry'umuryango
kandi nabo barahibereye bashimire umugeni nk'uko muduhaye Filipo urakoze gushima byiza rwose ifridashima nayo rwose ntago yaba yaratojwe ntabwo yaba yararezwe ariko se ko wazanaga ubutumwa bw'umuryango atari wowe wisabiraga ndatekereza wamutubwiye wamutahirwa magana niho wamusize ariko nta nubwo twazanye niwe wisabiraga none ntabwo nisabiraga nasabiraga umuhungu watumbuye kuramose ariko kubw'impamvu z'akazi n'ubundi akorera hafi aha kandi ikoranabuhanga rirahari rwose nk'umuryango nimusaba ko yaza mukamuramutsa namuhamagara akaza ariko ubwo turi bubisabe cyangwa nabyo iraza kubisaba ahubwo kumutwereka byose birashoboka munsabye namuhamagara akaza kandi nanjye kubera uburyo nabishimiye kandi nsanzwe mbishimira nta mpamvu yatuma namuhamagara ngo aze mu muramutsa kuko dusanzwe duhana inka tugahana abageni twagira ngo ubwo mwatwemereye umugeni kandi tukaba twaje twikwije mudukoshe kugira ngo tubakwere Alice ndumva umuvuga wamaze kumumenya yitwa Uwera koko ariko afite n'amazina y'iwabo mu rugo yandi arayanditse mu bitabo by'irangabimerere ariko hari n'andi mazina yitwa Filipo rero nk'uko ubizi umuco wacu mukobwacu ni mukobwa jana tuguhaye umugeni ariko nyine ntitwaguhaye inkwano nagira ngo rero rwaje yikwije mudukwere ariko kudukwera nabyo urumva ko muri urakoze ngira ngo uvuze neza rwose uvuze n'iryo nagomba kuvuga ariko tuvuge ko uri umutunzi utari umworozi kandi wikwije bigaragara ko ukuri wishoboye rero mukobwa jana ngira ngo mu mazina yo mu rugo iwacu yitwa n'abana cyangwa se natwe twamwise ngira ngo nk'uko wabivuze ko koko wishoboye ngira ngo ukoshe nditeguye ngira ngo kuko ndi mu rwuri rwawe uzane inyana munani zitete umwumana maze tuguhe arifu kuko aje ari uje kudukwa ndetse ko turi abatunzi akaba adukosheje nk'abatunzi koko muzira wo ku miryango yombi imiryango yacu yombi tumaranye igihe ndetse n'inzuri zacu ziregeranye kandi inyana umunani zitetse umwumano zirahari ahubwo uko
uko inzuri zegeranye twemerera mutahira ukagenda ukareba izo nyana umwami ukazishyira mu zindi urakoze ndumva amata byawe amavuta n'ubundi nk'uko babitubwiraga inzuri zirateganye nubwo twagize wenda ikibazo cy'izuba inka zigasonza ariko ntabwo zishonje cyane kurusha izacu zose urabona ko ziri mu kigero kimwe mbajije na veterineri nsanga anyeretse amafishi bakingirijeho bwa burenge ndetse baranuhagira n'ikimwe natwe rwose zirakingiye ndebye ku ifishi mumpera amashyi cyane veterineri gusa ikintu mbajije ni kimwe inka zacu zose zigira amazina ndagira ngo baze kutubwira kubera ko inka zabo tuzivanze n'izacu nazo baze kutubwira amazina tujye tubasha kuzitandukanya n'amazina y'izacu kuko yari amaze kukanyongorera ati uze kumva umwami inka zacu zigira amazina kandi natwe zirayafite kanya mutahira ari buze azivuge amazina nagira ngo rero Silvestre mu gihe mutahira arigira hino ngo zivuge amazina kugira ngo kare watwereka kare wigize ibiho narindimo ngana buriya wambaje kiriya kibazo neza kukizirikana iyo hari wigize imbaza niba nisabira birako nsabira umusore wacu mvuyekura mose birako ahakorera ari hafi nari nanze kumuhamagara tukiganira basaza bakirimo baganira none unyemereye noneho uhamagare igihe ari guhamagarira amose ndi umusaza Silvestre arashaka kukuramutsa ndabizi agira imbaduko abanguke nkunda kugira imbaduko ari benshi amose rimwe amose kabiri amose gatatu amose gatanu reba amose ariko bose si bamvuye nta ntore mose ni intore kandi nta ntore igenda yonyine intore igenda n'ikipe muhagarara mwa ntore noneho ba mose bari benshi ariko wamubonye mose amurebe ku rutugu ntabwo namubonye hindukira niba kuko wakuye ko watoje afite inyinya mose waripimishije warikingije manura agapfukamunwa barebe ko inyinya irimo mose komeza ujye mbere amose rwose ndabona tambukamo gera umusaza Silvestre izo ntore zitagira imigara ziba zihagaze hariya ntubareba nabo bazagarure Philip muri iki gihe cya none rero bavuze ko bakinije kandi badupimye nzo ku Rwanda bizu mutwa natangira muze ngabo yanze gushira amakenga ati ndi nkera yabeze atu ni cyogera mu kuba ntago mpinta bazanye n'icyubahiro mu bwo ni mu bitaro tagaranye mu bartoto tamye n'igenzi bari mu rwamo batabazwe gushaka ko tagira imbeho yego aha ha hari hebe hari yange zirusha kwera
kumushimira Filipo rero twaganiriye neza kandi uko ndabona umuryango wamwishimiye yabibonye buriya mu kanya bari kumwe na bagenzi be ariko ndumva ndatekereza ndagira ngo bisabe uwo munsi abaye wenyine kandi nimvuga rimwe yumve kabiri wa wundi mbasha gusoma ukoze cyane twaganiye ikiganiro gihagije muri cya gitaramo twateguye n'abana mwagezemo uruhare hanyuma baza kutubwira ijambo riri ku mutima wabo kandi muri iryo jambo batubwiyemo umuntu witwa Mvuyekuramosi ubundi uramuzi tubwiye ko amuzi cyampaye kuko yamumenye rero umugabo witwa Filipo yaje ahangaha niwe wakomeje kugenda anganiriza ambwira ko mu gitaramo cyacu yifuza ko twaba umwe ambwira ko dusanzwe turi umwe mu byo twagerageje kuganira yaje kutubwira ko yifuza gusaba umugeni ubwo yaheruka mu rugo iwacu yasabye irembo ry'umugeni ariko ntitwamubwira uwo tumwemere ko dufite abakobwa bahagije abatubwira ko afite abahungu hanyuma rero uyu munsi amaze kubitubwira twabyakiriye tubyakira neza nk'umuryango muri uko kubyakira umugeni twaje kwemera ko rwose tumuhaye umugeni ari we Alice ese urabyiteguye urabyemeye
urumva rero hari utasuzugura ababyeyi muri urwo rwego haje kumukosha Filipo aradukera hanyuma twaje no kubona umukwe wacu biba ngombwa ko rwose tumwereka ntabaruhuke rero nagira ngo Filipo ubwire ngo wasabye icyo bukurebe Filipo ari hariya muri uru ruhande ari reba Filipo dine ndumva ngo wari unabizi urakoze Linda Alice urakoze cyane mari kajya mu nkasha genda genda urakomeye uraha ikaze mu muryango wacu genda ntuze konesha genda dore intambwe wigira imbere akuze kukamushoye uze unyegere kandi ujye ukomeza uragire neza ariko turimo dutanga n'ibisubizo bari dufite byose ariko tubura Alice nicyo kibazo mumba kaza gusabira umukobwa wakunze Alice umuryango ibyo wadusabye twarabitanze kandi umugeni baramuduha ino rero n'indi se si ibyaha ubaye nka ya nka yo muke none urakoze cyane mushimire Filipo rwose Amosi nawe urabona ko ibyishi atangiye gukebuka atakebuka Sangi, sweet, you make it more.
kanyo yindende kana kanyo inganga sari umuhaye ritavuga ni semanche ndandi nkwinyura kubaganga uzi numva mbura turajyana idari ndende temisizi gahandiri jura baragija na ntibaryija Inzovu yasaba ijyojyo na rwikubira inyana yabyawe na rukungu rwo mubazira guteba mwigakwabira wa rusengo rwo mubakunda abantu yimye ukwezi ku bantu yinkike yepfi ya ruguri iratangaza ya rwa murima zirimi ya ruzindukira muhira imfura zizindukiye ibirori nyiri giti gitondo nkuri gitazi mwiriwe reka ndi kuvuga inka tuzirya icyo kibazo afite rwose byose birajyana umuvuvuriro ndashore nk'umuvumbu nge nzahe n'ibikokora nziramburira ibiganza zabiheko bizima zirabona abantu niwe ngo basiganye zirarata imivanda mu bigarama bya zavuze inzara mu nzira abatindi bakazagira ngo n'inzogera za nyabirungu mada yambi birukwa kwa nyarukanga muhindira umara kibibi dore inkungu itari inkunguzi ya rwa murima yarayikukuje imbuga ya butare yogana mutabaza arakitabarukira ntandi nka mugabo wa perezida zirimo rudatetereza abakobwa rutagwabira iminega inkuba zesana ibihogo gira igihe ntizisanganiza umugabe n'umugambi dore impinga zambariramo nta nyamusozi ihagera dore za ibiganiro dore za nkuba zimurambi dore zirahagurutse ndumva umureshya usome zitwa mwima umwama arazihamagaye zanze kwambara inkuba ngo zirashaka kureba ko amashyi rukara kino mu nkuru y'agabyanza ubonye ngo munyima amashyi n'amashyi atiyatanga Guma. Ni yarushikamira ndongo nyimfizi inkwa mukuri kaburisana rukizanga bajya kuvugira inyambo zimukaranye rimuhera marahora azira kuvugira ibyo byiza. Afashwe noneho namwe zarabazonze byababaho. Naryo herwa cyane nkaza kubona inyana z'amashauri nizashaka kudusoza za buraka duhahita zashaka ubunezero zimwe zinywera hakurya izindi zinywera hakurya n'izindi zikina mu rwuri hashanyarira nkahereza imana icyubahiro ndi imbere ya za ruha twakoye ni na zina rindimo kuvuga amazina ngo zombi sinzi niba wabyumvishe niba ngarukayo ntabwo mbese ariko ubwo nazivugaga n'amazina mama zigira n'inkoyo yazo nagira ngo ushyikirize inkoyo cyuko rutaza kugira ngo urasira bwaryo hahandi wavuze mu rwamagana ntabwo ari agasuzuguro nyakugira imana utumva ntabwo rwose dore nshiye bugufi kugira ngo nawe ugire icyo umpereza maze rero ngaho nyakire iyi nkoni ungirire neza maze nawe nkorere muri iyi nkoni yanjye maze nisubire mu rwuri reka nawe nasize zimwe zerera ntaza gusanga rwose inkoni zaje akira akagira imana cyane ngaho nawe reba ukuntu ngenza ariko ntabwo ndi musaba ahubwo ndagira ngo dusabane ariko kuba umushumba bikagira imana ubwo rero mutureba twebwe abantu b'abashumba nitwe bantu ba mbere ku isi babanje kubona Yesu yavukiye mu gihe yaragiye namwe ni muri ibyiza byo kuba umushumba iyo twabihimbiye neza twitwa abatahira kandi koko nibyo abashumba twarabirukanye bajyaga bacukura ibijumba tukabyanga cyane duhitamo kuba abatahira yego rwose urakoze utaza kugira ngo navuze abashumba mukajya mu gushumba
kamisha toru duwa yuma kanyami bawe amata ya nirungu makuzu tateshwa nawa kuja tukumba ninda emuka basaza ba murabe hose nyamibwa tuzahora tugusura Mwami dushyigikire mu rugendo rwacu ze bugufi bwacu dutegura imitego yose y'umwami mu izina rya Yesu reka mupfa wera abane natwe kandi ubwiza bwawe butangane Kiganza duserukane Wowe ahize bose Ubone mu maremo nk'imanganya Nici nicara Mugabo ukaje mukwe bwawe n'icyubahiro cyawe biboneka muri uru rusengero kandi gahunda zose uzihe umugisha ibikorwa byose bikorerwa aha ngaha biboneka n'umugisha wawe bisabye mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu reka duhane ikaze rusange Thank you.
umwanya w'ubukwe. Ubukwe ni umugisha, kandi ubukwe bugomba kwishimirwa n'abantu bose. Ndagira ngo rero muri aka kanya mbere y'uko twakomeza n'izindi gahunda zindi tubanze duhane ikaze, kandi umuntu wese yunzemo ikaze umwe wagenye hano wahuje hano twese twaje kuri ku mpamvu z'ubukwe bw'aba bageni. Aba bageni turi kumwe nabo ni bo batumye tuboneka hano uyu mwanya, nta wundi wazanywe n'iyindi mpamvu yindi. Tubakire, tubahe ikaze mu izina rya Yesu. Aba bageni ni bo baduteranije kuri uyu munsi, abageni beza, kugira ngo muri uyu mwanya twese tubakomere mu mashyi, tubahe ikaze, tubakire. Tubabakire mu izina rya Yesu. Imana ibahe umugisha cyane, mwicare mugubwe neza. Turi kumwe n'umushumba Nyomazi Yohani, arambure ibiganza turasuhuze. Turakwakire mu izina rya Yesu. Imana ibahe umugisha. Turi kumwe ijambo rituyobora muri uyu mwanya mwiza ubukwe. Turasoma amagambo dusanga mu gitabo cy'Itangiriro. Igitabo cy'Itangiriro turasoma ibice byaho bibiri. Turasoma umurongo wabo wa 18, aratubwira ngo kandi Uwiteka Imana aravuga iti, si byiza ko uyu muntu aba wenyine, reka murebere umufasha umukwiriye. Umurongo wa 21, Uwiteka Imana isinzizo utica arasinzira, imukuramo urubavu rumwe asubiza inyama. Urwo rubavu Uwiteka Imana yakuyemo uwo muntu iruhindura umugore ishyira uwo muntu. Aravuga ati, uyu ni ibuka ry'amavuka yanjye, ntakara ko mu mara yanjye azika umugore kuko yakuye mu mugabo. Icyo gituma umuntu azasiga se na nyina akaba n'umugore we akaramata, bombi bakaba umubiri umwe. Kandi umugabo n'umugore we bombi bari bambaye ubusa, ntibakorwe n'isoni. Somya amagambo ashatse kuba maremare, ariko ni amagambo y'ingenzi. Mu gukora uyu muhango, muhango usezeranya aba bageni turi kumwe nabo, ni n'umuhango udacuya, ni n'umuhango udasaza, ni umuhango udaharagwa wazabeho kuharagwa, kuko uyu ni umuhango wera, kandi Imana yatangije ukorera hariya mu Edeni yashyikiraga Adamu na Eva. Aya magambo dusomye ni amagambo atubwira uburyo Adamu yabonye umugore, uburyo Adamu yabonye umugore, uburyo Eva yabonetse, n'uko Imana yabigambiriye, n'uko Imana yabitekereje. Aya magambo dusomye aratubwira ngo kandi Uwiteka Imana iravuga iti, si byiza uyu muntu aba wenyine. Imana iravuga iti, reka muremere umufasha umukwiriye. Yitwa umufasha kuko Imana yari ibonye ko atari byiza kwa Adamu aba wenyine. Ibyo bituma Imana itekereza kumushakira umwunganizi wo kumuba hafi, wo kumwunganira mu bikorwa, kumwunganira mu bitekerezo, kumwunganira mu mirimo ye ya buri munsi.
Imana yavuze iti reka muremere ubufasha mukwiriye. Imana yacu ni nziza, Imana yacu ni nziza, kuko iki gikorwa Imana yagikoze nyuma y'Adamu aremewe. Imana ibona mu miremerwe ya Adamu, Imana ibona ko atari byiza ko Adamu yakomeza kuba wenyine. Imana imutegurira, Imana itegura, Imana ishaka ku buryo yamubonera umufasha wo kubana nawe. Imana ishimwe. Ibyo tutabonye none tuba tuzayibona imbere. Aya magambo arashaka kutubwira ngo ibyo tutabonye none, ibyo Imana itaduhaye uyu munsi izabiduha ejo. Yego, ibyo tutabonye uyu munsi, ibyo Imana itaduhaye uyu munsi izabiduha ejo. Ibyo Imana itaturemereye uyu mwanya ari ngombwa ko tubibona, Imana izabituremera ejo. Haleluya. Imana iravuga iti reka muremere ubufasha umukwiriye. Bibiliya igaragaza uko Imana yabikoze. Uyasinzirije uwo muntu uticura arasinzira, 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 imukuramo urubavu rumwe mu ruhande rw'ibumoso, imukuramo urubavu rumwe. Imana iraruhindura, iraruhindura, iruhinduramo umuntu muzima wuzuye. Imana iri mu bwiza, Imana iri mu buranga, Imana iri mu bwiza, Imana iri mu gikundiro. Irangije kubikora, Imana ikangura Adamu. Adamu arakanguka. Amaze gukanguka, arambuye amaso kureba akangutse, abona, abona umugore mwiza cyangwa se abona undi muntu mwiza. Adamu icyo yakoze yaramwishimiye, yaramwishimiye, yaramunezerewe. Nkeka ko ibyishimo Adamu yagize uwo munsi icyo gihe nibwo bwa mbere yari abigize, kuko Bibiliya igaragaza imvugo ye. Ariko iyo dusoma iki gitabo tubona n'ahandi hantu Adamu yavuze, aravuga ngo ni ukuri uribuka ko amaboko yanjye, urakara ko mumara yanjye, uzita umugore wakora umugabo. Iyo aravuga ngo nicyo gituma umuntu azasiga se na nyina akabana n'umugore we amata, akabana n'umugabo we amata. Aya ni amagambo meza y'ibyishimo bya Adamu. Niba hari abantu bazi kuvuga neza babwira abo bashakanye, Adamu ni urugero yatanze, kandi amagambo atarimo uburyarya, amagambo atarimo uburyarya, amagambo atarimo kuvanga ayavuga neza cyane. Biragaragaza ko kubaka urugo ni umugambi w'Imana. Ntabwo Amosi ndetse na Alice ntabwo bavangiwe, nta nubwo ari n'amahano, ahubwo bari mu mugambi w'Imana. Urukundo rw'abashakanye, urukundo rutangirira muri Nyasaye. Umusore akunda umukobwa, umukobwa akunda umusore. Umugore witonda muhabwa mu Uwiteka, ni igeno ry'Imana. Aha mwongere ndibutse na Mose mubwire ngo igeno ryawe na Alice, mubwire Alice mubwire ngo igeno ryawe ni Amosi. Ibyo rero nta ruhare abantu babigizemo, ahubwo ni mwebwe ubwanyu mwifatiye imyanzuro yo kubana. Ibyo bituma imiryango ibashyigikira, si n'imiryango gusa, n'itorero mwemaje kugezaho icyo cyifuzo
natwe twemera kubashyigikira mu byifuzo byanyu. Imana ibahumugisha. Ndagira ngo muri uyu mwanya nongere nsabe Kure Amos ngo yarahise nongere abajyejuru twese abatashye ubukwe. Ni byiza ko tumenya abageni baje gushyigikira amazina yabo bitwa kugira ngo n'uwakubaza ushobore kumubwira ahantu uvuye, uko uvuyemo, agejeje atwiyereke. Sabe n'uhagarariye umuryango umusore nawe niba hari nawe natwiyereke. Ndatekereza ko mbere yuko twakomeza n'ibindi nagira ngo tubabaze agare umuryango umukobwa niba bigendanye n'imihango y'ubukwe byarateguwe neza bigakorwa neza niba mu muryango wanyu nta kibazo mwaba mufite mwemera ko Alice yasezerana na Mose niba nta kibazo mufite kugira ngo tuguhe ijambo tubwire niba nta kibazo nta nkomyi ihari nta rubanza ndetse no mu mategeko niba baragiyeyo bakandikwa ntabwo ibyo dusezeranye ubukwe butanditswe mu mategeko watubwire. Mushimire murakoze cyane nimwicarire muri uyu mwanya dusabe Amosi nawe atwereke uburanga bwa Alice. Ariko iyo amaze gukura umukobwa ashatse
muto kugani kimugabo kana kamugambo kitabuli zose bigaragara ko ateye intambwe avuye mu bwana akuze n'ijambo ribwira umuntu ukuze iyo umuntu ashatse abakuze abasize ubwana abatandukanye n'ibindi Pawulo ahugura abubatse bo mu Efeso aravuga ngo bagore mugandukire abagabo banyu uko mugandukira umwami wacu nshatse kuvuga ngo ubu Kristo ahora yitota kubaha Imana uyu munsi uko ni ko umugore agomba guhora ashaka uko yagandukira umugabo we kandi muri byose niwe ujyanira ijambo rivuga ngo ndagukunda niyo mpamvu iri jambo rigarukaho ryitwa urukundo Amose yakugarukaho nanone ikavuga ngo ukunde umugore wawe nk'uko Kristo yakunze itorero akagitanga nshatse kuvuga iki Kristo yakunze itorero ributera no kubanga ku musaraba akuruka ububi bw'agashinja kuruka ishatse kuvuga ngo urukundo umugabo yagakunze umugore we rwakamuteye kubwirirwa rwakamuteye gufunyika rwakamuteye gusonza ariko umugore agahaha akambara nabi ariko umugore akambara neza gusa uko wumvise ikibazo ariko urambaye ikiganza cyawe cy'iburyo imbere y'Imana ishobora byose umutima wawe n'imbere y'itoro ryayo ndakubaza wemeye kuri Amosi wemeye kubana n'Uwera Alice wakubera umugore mushiki yawe w'itorero zaba nawe mu rukundo ukurikije itegeko ry'Imana haba umubabaro cyangwa umunezero arwaye cyangwa ari muzima mubyaye cyangwa mutabyaye ubukire cyangwa mu bukene uzakomeza kubera umwizerwa udateze mu nshingano zawe uzabana akaramata kugeza ubwo muzatandukanywa n'urupfu cyangwa Yesu agarutse kujyana itorero rye ryera ndabyemeye mushimire rwose murakoze cyane ndagira ngo tubaze na mugenzi we nawe imbere y'Imana ishobora zose umutima wawe n'imbere y'itoro ryawe ndakubaza wowe Uwera Alice wemeye kubana na Mvuyekure Amosi ngo akubere umugabo ushyira mu itorero zabana nawe mu rukundo ukurikije itegeko ry'Imana haba umubabaro cyangwa umunezero arwaye cyangwa ari muzima mubyaye cyangwa mutabyaye mu bukire cyangwa mu bukene uzakomeza kumubera umwizerwa udateze mu nshingano zawe uzabana akaramata kugeza ubwo muzatandukanywa n'urupfu cyangwa Yesu agarutse kujyana itorero rye ryera murakoze cyane yewe mvuye kuri Amosi nsezeranye ndi imbere y'Imana n'itorero ryayo ko nemeye kujyana uyu Uwera Alice ngo ambere umugore ushyingirane mu itorero nzabana nawe nkurikije itegeko ry'Imana nzakunda yaba ari muzima cyangwa arwaye tubyaye cyangwa tutabyaye mu bukire cyangwa mu bukene mu byago no mu munezero nzakomeza kuba umwizerwa ateshutse ku nshingano zanjye tuzabana akaramata kugeza ubwo tuzatandukanywa n'urupfu cyangwa Yesu agarutse kujyana itorero ryera amina mushimiye cyane murakoze ndagira ngo wakire mugenzi we Sena we
Jyewe kwera Yesu tuzanye imbere y'Imana n'itorero ryayo ko nemeye kubana n'uyu mwebwe nka bose nka mbere umugabo dushyingiranwa mu itorero nzabana nawe mu rukundo nkurikije itegeko ry'Imana nzamukunda yaba ari buzima cyangwa arwaye mu bukire cyangwa mu bukene mu byago no mu munezero nzakomeza kuba umwizerwa ntateshutse ku nshingano zanjye tuzabana kuramata kugeza ubwo tuzatandukana n'urupfu cyangwa Yesu agarutse kujya mu itorero ry'Imana. Amen. Mas mesmo. O invasivo não é o Amos, amigo, está. Ali se fuma, mas a gente fuma. Ali mo, yewe vekure Amosi mwambitse iyi meta y'urukundo gusezeranya no gusezeranya ko mweguriye ibyanjye byose kugeza dutandukanyijwe n'urupfu cyangwa Yesu agarutse kujyana itorero ryera. Amina. Mwambitse impeta nk'ikimenyetso cy'urukundo gusezeranya ko mweguriye ibyanjye byose kugeza dutandukanyijwe n'urupfu cyangwa Yesu agarutse kujyana itorero rye ryera. Amashyi menshi. Murakoze cyane. Aleluya, aleluya. Aleluya. Twagushimira kuri Imana. Twakoze Imana. Ndahinduka. Twakoze Imana. Twagushimira umuteguzi wawe. Twakoze Imana. Kuva kera. Aleluya, aleluya. Wari waragambiriye ku bukwe. Neza yawe nk'abaye wakoze. Usaba uzasohora kuri iyi tariki. Kandi wawe ubuzima. Kandi twagushimira ko washoboye. Yesu. Imana yateranije hamwe na kandi mu buryo butandukanye. Uwiteka wamugisha abarinde, Uwiteka wamugisha izo maso ye abagire neza, Uwiteka abarebe neza abantu amahoro. Mu izina rya Data wa twese n'iry'Umwana n'iry'Umwuka Wera. Amen. Komera Imana amashyi. Ndabwo tuyibashyikirize. Ni itorero rya Pantekote mu Rwanda nkwanije ko mvuye kuri Amosi abaye umugabo Uwera Alice kandi ko Uwera Alice abaye umugore wavuye kuri Amosi. Ko rero Imana ibashe twese murakoze cyane kugira ngo abageni intara yabo kugira bavuke kandi bagubwe neza mu izina rya Yesu. Neza yawe nawe wayirondora. Twagushimira ko wakomeje gushyigikira abageni bacu kuva mu gitondo kugeza amasaha. Turagusaba kugira ngo ukuboko kwawe kwiza kubane natwe kandi gahunda zindi zikurikiraho twazisengeye. Turakumira imigambi mibi y'abadayimoni. Turasaba ubushake bw'Imana ngo ubane natwe kandi icyubahiro cyawe gikomeze kuboneka ku bageni bacu kandi umuntu wese ayumve nawe mugoroba no mu gihe ubukwe buraba bushoje ukuboko kwawe kwiza ko ukomeze kubana natwe muri byose
ibisabye twize ku izina rya Yesu. Amen. When I need your
mercy, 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 you Lord of mercy, mercy, mercy. You're mercy, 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 you Lord of mercy. Give up your mercy, you deserve the glory. Give up your mercy, you deserve the glory. On my wedding day, Papa. Mercy, mercy, graduation day. Mercy, mercy. You're mercy, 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 you Lord of mercy, mercy, mercy. You're mercy, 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 you Lord of mercy. Give up your mercy, you deserve the glory. Give up your mercy, you deserve the glory. On my wedding day, Papa. Mercy, mercy, graduation day. Mercy, mercy, promotion. You deserve mercy. Iminsi nagira ngo wigire imbere turamukanye dore ko waciye igihe kandi umaze iminsi hari n'uwagira intambwe isumba iyo undi ntashimwe cyane ese nahimbaza gasaho umeze mute gasaho baraho baragumye ngo tuhaheruka dufite impagarike utaheruka twabonaga ufite imvura ibishyimbo ari ingarama imvura mwakomeje kuyibona imvura irahari Rwamagana turagenda turakwitegura umushyitsi w'imena tegura ubuki bwiza turagutegura nagira ngo uzimane ndabashimiye rero ubuki bwo mu mizinga itandukanye nagira ngo urebe ko ukunda byose ni byiza ariko ntabwo wakunda kuvuga itandukanye si n'undi wanyeretse uwangirira akamaro byose ugomba gusangira yambwiye ko imizinga itandukanye umeze nk'ubwe gasabo kurema ryabo yamwe ubwe gasabo nibwo buryoshye harya ujya i Rwamagana unyura he uva i Kigali uva i Kigali ujya i Rwamagana I'm going to go to the house. Rero going to go to the house.
ntabwo ari ukugerageza ahubwo uryohera ahomanye ubwo twazakwitegura twateguye amatorero urabona abakobwa beza babyina neza abagabo bazi kwivuga bose bicara uburyo neza igitaramo twateguye kandi kikunyure Imana iguhe umugisha ndagushimiye Fili urakoze simugomwa nagira ngo rwose nk'uko mubitwemereye tubanze tufate umwanya wo kubashimira uburyo mwatwakiriye muri uru rugo umuryango wanyu nagira ngo rero mu izina ry'umuryango wa Yohani Kalifa ngerageze nsoze ubutumwa umuryango wose wantumye ariko nk'uko mubizi igihe kimwe muje mu muryango wacu mutugana duhuza urugwiro hanyuma hari icyifuzo icyababyigaga mu kitugezaho turacyakira mu kucyakira rero ntadusabye irembo ry'umugeni twari bemerera igihe kigeze kubwira umuryango mugari muza kudusaba umugeni umugeni twarabibahaye ndetse turabakosha amadukwera hanyuma ariko tuza gusezerana ko uyu ari umunsi ku itariki 9 z'Ukwakira 2021 ushobora kuzahura ku gihe atari byaye n'ingwa yuko bazisezeraniye ngo niho zihurira aho bavugaga ngo ngo imwe hatinze ngo indi ngo irahaburira ntabwo ariko bimeze rero uyu munsi imfura ntizikorere ku gihe ariko rero nagira ngo uze kunyegera by'umwihariko ubwo navugaga ngenda ngusatira ngo nongere duhuze urugwiro ugire amahoro ubumwe n'ubworoherane ni muri urwo rwego rero wakurikije kugira ngo rwose ushyikize ubutumwa bw'umuryango ariko ngira ngo nsabe uwera Alice aba azananyagire Alice rwose ihangane kugira ngo twumve ubwo butumwa muze kumfasha kwakira ubwo mugejuru mugejuru basanga rwose Filipo rero nk'uko mubibona ngira ngo Alice namuhamagaye kugira ngo ngerageze turi kumwe n'umuryango hano Alice banza ukebuke kureba abasaza b'imvi nyinshi n'ibikorero by'amasonga bitegereze babwire uti munsi ijambo uyu musaza agiye kuvuga ntabwo ndi bushidikanyeho banze rwose basuhuriza suhuza yego de mumwikirize namwe buriya amashyi menshi n'impundu kuko icyo cyatuzanye nk'uko rero mubona biriya bikwereye by'amasonga abasaza b'imvi nyinshi birumvikana wongere ukebuke uyu mugabo Filipo niwe twajyaga tugirana ibiganiro ariko Filipo buriya iyo munsi aza kuba hafi pasiteri abasezeranye yavuze ko wabaye umwe wenda cyo kwa umwanya rero wabiteguriye reka ndangize iryo nari nateguye Alice rero wera uyu muryango nk'uko twakomeje kubiganira mu buryo butandukanye mu bikango byinshi bitandukanye byari ukugira ngo igihe nikigera tuzakumurikire simugomwa simugomwa rero uyu mukobwa wacu nk'uko ubibona ni intore yatojwe n'umuryango mugari wa Kalinda ni umugeni tubazaniye
kumugaragara ko no munsi afite ibyo akunda agomba gukunda umugabo nk'uko abigishijwe akunda urukundo abandi bamukunda akunda umuryango we ndetse uyu munsi ashobora kuba yagutse akunda imirimo yo mu rugo akunda gusabana akunda gusenga bimwe muri ibyo ngibyo icyo uzamubuza ntituzajye mu nkiko agira ibyo azira rero azira gutukwa azira inzara birumvikana ibyo byose nkubwiye harimo n'ibyo ntakubwiye ibyinshi uzagenda ubibona Alice unyemerere ushyikirize Simugomwa wihangane nta kundi bigenda abo usezeho hari urungano hari barumuna bawe ariko niko byahoze urakoze cyane isimashimwe irabana muryango mugari rero mwumvishe ubutumwa nari nagiye kwakira njyenyine abasaba ko mwahaguruka tukabwakira nzi neza ko mwantumye gusaba umugeni werarisi iki rero ni igihamya cy'uko aho mwantumye nagezeyo inzoga mwampaga zo gusabisha ubona ko ntigize nk'imirana kandi umugeni mwantumye bwamanye aramugushyikiriza ndagira ngo n'amashyi n'impundu mwakire kandi amuse icyifuzo watugejejeho nk'umuryango wo gutera intambwe tukajya kugusabira umugeni tukacyakira uyu Alice wakunze baramugushyikirije bamanye rero turabashimiye Imana ibahe umugisha kuko ibyo twasezeranye byose ibyo twasabye twarabyubahirije kandi namwe mu gusezeranya kubihindura kuri iyi tariki isaha nk'iyi nta nahamwe mwigeze mufite Imana ibahumbije urakoze cyane mu gihe ugishima reka nanjye mbasubira hariya barakoze cyane barakoze nanone be hafi hamwe ntabwo ari ibyo gusa hanyuma hakubiyemo nanone ubundi butumwa ntavugiye hano mu ruhame igihe uraba ugeze muhira haraba ari buze kugufasha kugira ngo uze kugusoma witonze bitewe n'aho amasaha ageze murakoze Alice agiye mu kandi karere akarere yari arimo ikirambi yaryamagamo yari afite ukuntu hamenyereye kubera ko aho agiye atamenyereye agira ngo usabe Brandine yigire hino ihute Brandine neza n'ubundi nta na kimwe nzakuburana ntabwo bishoboka ariko suzuye umusaza uri neza Brandine ntacyo nari namuvuga ariyo mpamvu asa n'uwigira inyuma mukuru we muri ya minsi ntabwo muguha nawe urakuze nta kandi urasobanukiwe kugera uzanyura inzira nk'iyo yanyuze ni ukugira ngo ari kumwe na mukuru we kugira ngo amumenyereze uriya musozi w'i Rwamagana urakoze cyane rero Brandi ndabitse ikintu umusaza bameze mu muryango ntugire ubwoba tugukenera
Jari hera ire kurekera nibihe kugeza risohoye isezerano ry'Imana babageneye imbuto nk'ababyeyi babo urukundo cy'uburumbuke kandi tubifurije urugo ruhire amose narise azabyare muheke kungu na kubwa Imana ikomeze ibashyigikire Twishimiye ibi birori bya Amosi na Alice, twishimiye iki cyiciro bagezemo. Ubwo rero icyo dusaba Imana ni ukubashoboza, tubasabiye umugisha uturuka ku Mana. Murakoze. Amosi na Alice, nanjye ndawishimiye abana banjye, nishimira uko nakomeje ni nawe ntabwo yangiye kure barabanye yanyitwayeho neza ku buryo bwose nanjye ibyo ndabimushimira ndetse n'iminsi yose ye nzakomeza kumushima ndetse na barumuna be yego rwose bahagarariye kugeza ubu ni imfura yanjye rero ni ukumva ko mu gihe naba ntanahari uyu niwe maso imfura ingana se naba nsize rero ku bw'ibyo nanjye ndasaba ko Imana yakomeza kubashoboza kandi ikazabaha kubyara no guhemba yego Imana ikomeze kubaha umugisha kandi twese dukomeze kuwusangira nk'uko twifatanije muri uru ruhande urakoze muzehe iyi foto izaba ari nziza bagirishe inama Amosi yewe yewe Soye Sazera Narjimana Diri Dari Hera Diri Kuri Kira Nibi Kugezari Soye Imana Diri Vesha Diri Hinduka Miseri Doya Vuse Yukaru Ufite isezerano umurari izasora harimo abayobozi b'ibigo harimo abacungamutungo b'ibyo bigo harimo abanyeshuri harimo abarezi abacuruzi ndetse nanjye w'umunyamakuru yego rwose iyo niti famili rero iyo twahuye muri uwo muryango wacu tugirana inama tugafashanya tugaterana inkunga urumva ahantu hari abantu nk'abo Alice natugeramo bose nta kibazo na kimwe azagira iyo uniti famili rero y'abantu cumi n'umwe ubu hano hari bake abo duherukana mu biro byabanje babonye umugabo munini wari wicaye afite n'imodoka burya nawe arimo ubwo rero Amosi tukaba twamugeneye impano nka Unity Family imubere ikimenyetso cy'ubwo bumwe bwacu nk'abagize Unity Family kandi twiteguye kuzakomeza kumufasha nk'uko twabyiyemeje murakoze mukoreho mwizamura iyo ndirimbo yitwa Ibuye duhagaze aha ngaha nk'abarimu
baturutse kuri GS Gishaka. Twakoranye na Mose cyane kera ataraza ahangaha. Twakoranye neza Mose, turamukunda cyane, yatubereye mwiza. Rero turanga twamuteguriye impano nk'ikigo cya GS Gishaka. Hari benshi batashoboye kugera ahangaha, ariko badutumye kubw'impamvu zigiye zitandukanye zababereye inzitizi. Niyo mpamvu twahageze nayakire mu izina rya Yesu. Amen. Turamushimira intambwe ateye. Twebwe nk'abavandimwe twabanye imyaka itatu, dukomeza no hanze mu kazi gasanzwe dukorera na Leta, ariko dukomeza kubana, kumva no mu munsi ibirori nk'ibi ngibi mutabiburamo. Niyo mpamvu rero twamugeneye impano nk'abantu twabanye mu bintu byinshi. Imbere haranditsemo ngo twabanye neza, ndimo kubisoma. Iriya ene ni kivuga ngo wari umugabo rwose. Murakoze cyane. Aragaza hano habari mu Dr. Amos ari wakoze ubukwe, tukaba twamugeneye impano. Ntabwo twese twabashije kuba twagera aha ngaha, hari abandi batandatu bataje gusa kuboneka. Tukaba duhagaze hano duhagarariye abandi turi batatu. Murakoze. Murakoze cyane mu muhiyo mpano. Dusaba ibyishimo dufite kuko uyu munsi wo gushyingiranwa kwabo. Yego. Twabageneye rero impano yo kugira ngo tubashyigikire mu rugo rushya rw'umugisha Imana yabaremeye uyu munsi. Reka tubagezeho impano. Yego. Ndi kumwe na bagenzi banjye na mama we muraririmba naze. Tambuka mu kabari ufate ku ifoto y'urwibutso rwose. Natambuke aza twegere kariya kana karakacu. Tumugezeho wa mwana. Bemere tubagezeho impano. Yego. Korali yabateguriye ko uyu munsi mwiza w'ibyishimo cyangwa bwabo bagira urugo ruhire. Reka tubagezeho. Mwariteguye nk'uko wahoze ubitubwira. Numva wajya kutwereka aho wateguriye umugeni. Ntabwo twageze mu rugo rw'abana. Filipo rero nk'uko ubibona, iyo butije imvura iragwa niko bavuga. Nagira ngo mubitwemerere kugira ngo inkuru tuyijyane yuzuye. Murakoze cyane.
yahamanye rero barumuna ba Lise ba Nyirasenge barumuna babo nibaza kumusura bazajye bagera aho basanga ubwo ndive guherekeza ndagenda bakwereke ariko nagira ngo nguhe n'akanozangendo yego urakoze cyane maze rero Filipo twatangiye dusangira nta kuntu utakomeza gusangira ngaho ngwino twemerere tuze kubasabira umugisha kugira ngo n'ibindi muduteganyirije cyangwa mwaduteguriye nabyo bize kutugeraho Imana ibahe umugisha urimo kubasabira umugisha rwose n'ubundi turi kumwe n'umutambyi nicyo yahamagariwe MC sinzi niba ntakuvangiye oya rwose wakanga umugisha w'umutambyi urakoze cyane yego komeza kuragiza Imana abageni bacu turagushimiye Mana yacu y'icyubahiro turagushimiye ko wabaye muri ubu bukwe kuva mu gitondo kugeza kuri iyi saha ya nimugoroba tugeze mu mwanya mwami wo gutandukana bamwe bajya mu mpande zitari zimwe usabye abafashe urugendo rwa kure kugira ngo ugendane nabo ubarinde kandi n'abajya bugufi ukomeze kubarinda n'abageni bacu ukomeze kubarinda n'ibindi byose bikiri kuri gahunda bikomeza ukomeze kubigaragaramo tubisabye mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu amen mugire urugendo rwiza Imana ijyane na Utaona, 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 utaona.